Nyirishenzo rero nabonye mu gitondo cyo ku itariki 26 z'ukwa 11 2023, ni inzozi zanteye ubwoba no gutekereza cyane kw'izi nzozi, kuko ngikanguka maze kuzibona naboze ibitotsi kugera mu gitondo, ntabwo nongeye gusinzira. Inzozi rero nabonye, twari turi mu nzu mbona ishashemo tapi turyamyemo, nabonaga ari nk'inzu ifite icyumba kimwe irimo tapi hasi, noneho twese turyamyemo, ariko abari baryamyemo ntabwo nabamenya usibye njyewe n'abandi twari kumwe nyine, ariko njyewe abandi bose ntabwo nta n'umwe namenye, nta n'umwe namenye mu abo bantu baryamye bari baryamyemo, ariko twari kumwe n'abo bantu bose nyine. Ubwo ngiye kubona mbona hari ibiganza byazaga bikorakora buri muntu wese bimukorakora, nkabona bamwe birabakuruye bibakuruye basinziriye baragiye, ibindi nkabona ikiganza kiragaru ibiganza biragarutse bikuruye undi aragiye, undi akurikiyeho aragiye, dusigara turi bake cyane, ariko n'abasigaye dusigaranye bo bari bagisinziriye ariko barasigara. Noneho mbona umuntu wabatwaraga arigaragaje, yari yambaye ishati ya bleu-ciel ubona ari ubururu bukeye, noneho yicaye kuri pipitre ye inyegereye, nagiye gushiduka mbona uwo muntu anyicaye iruhande, simbona igice cye cyo hasi, mbona icyo hejuru, ishati yari yambaye mbona ari umuntu wirabura ushobora kuba ari na muremure, kuko nabonaga afite mu maso harehare n'intoki ndende ndende, ubona ko ari umuntu muremure wari uri aho ngaho. Noneho arambwira ati ubonye ahantu bariya abantu bashyizwe, ati wagira agahinda ati n'akababaro, kandi ako kanya kibimbwira numva agahinda karanyishe, numva ndababaye, nkibaza aho abantu bagiye, ariko nkabona ko ahantu twari turi wabonaga ko nk'iyo nzu ishobora kuba iri nk'ahantu mu kirere se, cyangwa ahantu yegeranye n'imanga ndende, kuko nabonaga abo bantu babakurura, nkumva babaye nk'aho bamanuka ahantu kure nko mu manga, ariko nanjye ntinya no kumubaza byinshi no kuba na kwegera ngo ndebe aho hantu bari gushyirwa. Ubwo rero numvise binteye ubwoba cyane, ariko arangije arambwira ngo tuzirikane ubwiru bw'u Rwanda twahawe, twabwiwe kandi twumvise, tubukomereho kuko igihe kigiye kuza nibwo buzaturokora. Niko n'ayo magambo nahawe, arayambwira, ariko nahise nkanguka, byari bibaye ndebye ku isaha mbona ni 9:46, nahise mbura ibitotsi kuko nabyutse mbabaye, mbona n'amarira yamanutse menshi menshi, numva bidasanzwe ukuntu mbyuka mbona amarira yamanutse yashotse, rwose ari ibintu bigaragara bingaragaraho, bitakiri inzozi noneho mbona bindiho, ariko meze ubwo nahise mbura ibitotsi kugera mu gitondo ntabwo nongeye kuryama, nakomeje ntekereza ku izo nzozi, numva zifite mesaje ikomeye uburyo ntazi, kuko zambujije kuryama pe. Ubwo rero
ntekereza rero kuziguha kugira ngo wenda uze kumfasha. Wowe n'ikipe yawe wenda murebe uko ubusesenguzi bwazo. Murakoze. Bendeje Imana duhure muri ikiganiro cy'u Rwandamiza na none cy'impande iheruka y'u Rwandamiza, ngira ngo mumaze kumva izi nzozi zitangije iki kiganiro. Ni inzozi, ntimudufate nk'abakarosi cyangwa abakarotozi, ahubwo buri wese yazirotora. Muri inzozi mwumvise inzu, kandi twabonye ko inzu bivuga ihishuramana, inksu iragira Gatutsi. Noneho kandi muri iyo nzu tubonyemo abantu bayirimo bose baryamye, uko baryamye ngo hakaza ubakoraho, bamwe bakamanuka abandi bakagumaho. Tubonye neza ko uwo muntu ubakoraho yambaye ishati y'umweru, yicaye kuri pipitre, yambaye ishati ya bleu ciel, yicaye kuri pipitre, akaba ari umuntu ntoki ndende w'igikara. Nimwumva pipitre, mwumve ko uwo muntu ari umwarimu kandi aje kumusobanurira ibyo. Nkuko twaje kwiga kuri nosi, ubwo ni mwarimu amabwiye ko abakorwagaho bazamu bamanuka akajya ikuzimu hasi kuri ya manga, ubwo ni abantu badafitemo inkota ya menge, basa n'abazamutse ku mutagara, ariko uri ku mutagara wa wundi bakabaye spiritual, batabaye spiritual, bamanuka gushyirwa hasi kuko badafite inkota ya menge, nkuko twavuze mu migani biherutse. Noneho kandi uwo muntu wambaye yabonye ngo amusobanurira atabona icyo cyo hasi, ibyo bisobanura ko uwo muntu amusobanuriraga amusobanurira ibijyanye n'ibicaniro byo hejuru y'inda bitatu. Abari munsi y'inda buriya ibicano byo munsi y'inda nibo bamanuwe. Kandi twabonye ngo ubwenge nyabwenge mburoba nyampeke no mu rugore rw'abami, aribyo bivuze ngo muri rutinga shakara no muri crown shakara. Ubwo rero bivuze ko abantu badahujwe na ngabwe na nyampeke bafite icyo kibazo, aho ibicano byo hasi bidahujwe n'ibyo hejuru. Abafite ibicano byo hejuru abo ngabo nibo basigaye, abafite ibyo hasi bashyizwe hasi. Ishati y'umweru na ku ishati ya bleu ciel biragaragara kuzamuka kogoga ikirere, ari byo ascension ku bafite inkota ya menge, twanavuze mu biganiro byabanje. Byongeye kandi ngo umuntu yari igikara afite intoki ndende, nuza kubona neza urabona ko ari iragi rya bikara, kubikara, kubika umucyo, kubika imirasire y'izuba, bikara. Iryo niryo rya iragi rya Gatutsi. Bavuze ko ngo n'umuntu muremure uko amubonaga we ntoki ndende, iragi rya Gatutsi rihanganye n'irya kazungu bikara. Abo rero nibo bazarokorwa ababikara, aho ngo kanzu gasigaye konyine kamwe ngo kari mu bwiru bw'u Rwanda. Nuko ko izindi nzira zirafunze, ubafunguwe ubwiru bw'u Rwanda. Kugira ngo tubyumve neza, ndagira ngo muze kumva ubuhamya bw'umusikora mwe mukunda ba PhD holders wagiye gutanga ku nzira yanyuze zijyanye n'iyo ngiyo. Mwumve ko ari abihurira anyuze mu madini y'isi uko angana yose, mwumve aho aza kubonera ubuhukiro, arababwira ubuhamya niba kuko akanzi gasigaye ari ubwiru bw'u Rwanda cyangwa atari bwo. Umukurikire neza, ni umuntu twise Umugesera, tutashatse kuvuga izina rye. Muryoherwe rero. 19 wayimaze? Namaze imyaka 19 ndi mukire narabuze Imana. Kubera gushaka Imana cyane, nageze ahantu ngiye kugira akenge ahubwo ko kuyigeraho. Noneho ndayibura, imwe banyigishije kuva ndi umwana, nonse kuva ndi umwana ndayibura. Oya, reka tunyumve neza. Washatse imyaka Imana wenda ufite nk'imyaka 25? Nashatse Imana mfite kuva ku myaka nka 15 gutyo, imyaka cumi Nibwo n'itanu wayiguze? n'itandatu niho nashatse Imana. Noneho nza kubura Imana mfite imyaka igeze nko muri 23, Urayibura. ndayishaka ndayibura. Ese ubundi wayibuze ute nyine? Tugira ukuntu wayishatse n'ukuntu wayibuze iki nawe? Nagiye mu Wayishatse? bwigenge. Urakoze cyane kubura Imana. Nabonye ubwigenge, numva Imana n'igisho zitabaho, Wari ariko kiyumvise mbura umva ntayihari? iyisimbura. Yego, ariko mbura iyisimbura.
ni fenomeni iteye ubwoba nova ngo washatse wageze umva imana ihari nageze aho ngaho kubera nishimira imana banyigishije ndi umwana njya mu byo bita gukorera imana buriya ntago dukorera imana imana ni idukorera noneho nkorera imana noneho ndacukumbura mbona contradiction mu byo nasomaga cyane mu bitabo byinshi byitwa umwuka w'ubuhanuzi noneho maze kubona contradiction bigeze aho ngaho n'imana ndayibura none ndavuga ni imana na imana nakurikiye ntayihari nigishije n'abantu ndayibura urasinyuka imana nayo yego mara imyaka 19 mba mu bantu ngendera ku muco karande natojwe ni wacu nahise mva mu idini mara imyaka 19 ntari mu idini nta dini mfite warabita bate mbese da nari ndi umwate utuje utabivuga ariko ntabangamira abantu bari mu byabo utajya mu rusengero no mu kiliziya aha 19 rimaze uva ku ntamaniriho ntago ari byo navuga ahubwo ntago nayibonaga warayibuze narayibuze aha uri n'igihangange kumara imyaka 19 ntamanu ufite uzi ko ndayihari uranakomeye nta buyobozi bw'umwuka nigeze ngira icyo gihe bw'ibyitwa iby'umwuka n'iyobokamana ariko icyo gihe ubu ngubu nibwo ntekereza nkasubiza amaso inyuma ahubwo nibwo nayobowe n'imana mu gihe wumva ko nta mana iriho yego ahubwo niho nayobowe nayo ahubwo niho imana yabaye muri wowe tuvuga ni wabanye nayo mu by'ukuri kuko nabaye ngiye w'icyo gihe kuko nta yindi interference nta kindi nta bundi buyobozi nari mfite icyo gero ni igihe gitangaje cyane nahuriyemo n'ibintu bikomeye cyane mbona amasomo menshi y'ubuzima urumva nawe kumara imyaka igeze kuri hafi 19-20 uyoboka ibintu uri muri gahunda iri segitere y'ibintu runaka hanyuma warangiza ukagera mw'iyo vakumu nicyo kiragati muri icyo cyuho rwose ukagwa mu icyo cyuho nagushisha no rikomeye sinzi bene imana bene rage bumva icyo kintu kuko washaka kuba n'abandi byabayeho ariko icyo gihe ni ikintu gikomeye cyane nahuye nacyo mu buzima cyo kuba wari mu idini uri mu bintu biri strictire ukora buri munsi uyobora abantu ukagera ahantu ugahakana bya bintu byose wabayemo kandi udafite n'ibindi wabiruta iby'ukuri n'ibyo ko nabyo rufite bisimbuza wabaye umuhakanyi gusa yego wabaye nk'aba bandi bavuye ngo mu Misiri bagomba kugira ngo mu gihugu cy'isezerano ntibagume mu Misiri ntibagire mu icyo gihugu bakagera mu butayu bakazenguruka mu butayu imyaka noneho icyo gihe nashoboraga kuba nabona impamvu nzanaho ibyawe wemera nkabisenya nkakubwira ko atari byo ariko ntumubwire ibiri byo noneho ariko nkakubwira n'uya ngewe freedom mfite iruta ibyo ngibyo urimo kuko ntago ari ukuri ahubwo kugira ngo mbe muri religion muri baringa nabaho ukomeza uko nabaho nta bintu ninye nta n'ibyo nkunda yego kuko ntabwo icyo gihe natinyaga kuvuga ko imana itabaho ubwo hasigaye wari wowe utari kugenda bizi ndahari n'iki kuko nahamanyaga n'ubwenge bwanjye ko imana iyobokwa imana iririmbwa ivugwa imana ivugwa ko ikorerwa nk'iyo ngiyo nanjye nari narakoreye imbere itabaho nkabibwira n'umuntu nshize amanga nkabwira iyo mana ntabwo ibaho uwo mbibwiye bikamutangaza cyane rero bamwe batinda filozofe abandi bati yarasaze ariko uko niko kwemera nari mfite icyo gihe kwantunze mu iyo myaka 19 yego noneho rero nyuma ya 19 yego ubwo hari ya faze ya mbere yego yo ku
yo kuyoboka imana no kuyikorera cyane bwo bimwe twita gukorera imana yebogara ku imana yego niyo niyo giyo noneho yo gushwana imana yo mucera gati yo mucyuho rwose wayise neza n'icyuho noneho nza kugira no kwinjira noneho mu yindi faze ya gatatu nayiteye ubwo ndaza n'iyi faze ndimo iraza kuba ari ya kane kambugiye ya gatatu ya gatatu iti faze ya gatatu rero naje kuvuga nti rero noneho nsa n'ugira bwa bwoba bwa mbere bw'amaherezo yanjye guri abantu benshi baba mwibuka mana bari bamo kubera gutinya amaherezo yabo nicyo kintu kitebo yego noneho ndavuga nti ubu ngubu nzakomeza gutya nzarinda ubwo nsaza ndi umwate umeze gutya ndi umuntu wihariye muri sosiyete kuko bizashoboka karakunyaruka ngo nantware katanyaruka yego akoba ubwoba burongera buramfata imana noneho unyibutse imana rero noneho nyijyamo n'imbaraga ziruta za zindi zo mu gika cyane iyo se bayitaburuye iyo wayobutse yego hari ukuntu ndabaza iyo iya mbere yo nayobokaga abaga ari mu idini rimwe noneho mbega wanganye n'imana y'iryo dini ubwo yego noneho ubwa iyo faze ya gatatu nyuma yo kuva mu cyuho noneho ndavuga ni iriya mana yo muri ya dini ntago yampaza tubanza ariyo yariteye ikibazo numva imana yo mu idini yateye ikibazo numva itampaza ko yanteye cya kibazo cyangijije muri ya cya gika cya kabiri reka rero noneho nambarasa imyuka yose donko mvuge nti harandahemera iki kiyo mana noneho umwana bavuga hari hari iki kiriya ndakemera mu basilamu kiranemera iki muri iriya dini kirana cyo ndakemera noneho ngira ukwemera kw'imvangavange noneho wari ugiye gushinga idini yawe noneho ntabwo nashinze idini ryanjye ahubwo ni ukuvuga ngo abakabyaga bageraga umurava mu byo barimo nashobora kubasanga bivuga ngo wenda tuvuge niba hari icyumba cy'amasengesho wenda kisengera mu butayu abangaba ntitaye ku idini runaka abo ngabo naragendaga nkasengana nabo noneho nkareba nkajya muri bamwe bahanura nkarijya muri bamwe berekwa bamaramaje nkabari bumbana nabo namaranye igihe kingana ngira ngo ni nk'umwaka n'amezi makeya mu madini yose ujyamo noneho yego ndimo ngira ngo urabo hari indirimbo bajya baririmba ngo nk'uko impara yahagizwa n'umwumi ishaka amazi icyo gihe nanjye niko numvaga cyane noneho ngerageza kugira ngo ndebe ko nashaka kuko icyo gihe nakanguzwe icyaha gikomeye cyane njya kuva muri cya gika cya kabiri icya kabiri ryo kukivamo cya kindi cyo mu cyuho nari ndimo wakanguzwe icyaha nakanguzwe icyaha gikomeye cyo gushaka kumenya imana icyo cyaha ni nacyo cyatumaga njya mu madini yose kugira ngo ndebe ko nabona ikintu kizima icyo cyaka ku rwego rw'uko idini rimwe numvaga ritampaza kwemera ese wowe se wabatizwaga cyangwa bakwakira kukuri oya ntabwo nongeye kubatizwa navuga ko nzabatizwa n'umwuka ko ntazasubira ariko bakakwakira uko bikose njye numva oya ntabwo nashaka kujya mu idini washaka kujya gutora akantu kose baba bafitaho yego none se ntawe bashobora kuguheza bitewe n'uko mutajyanye mutabatizanyijwe ntabwo nari ndi kuri urwo rwego rwo kuvuga ngo nzajya kunezeza abantu nicaremo kuko pasiteri ambona kuko nuzuza ibyo ari kwame padiri pasiteri sheyi ahubwo nashakaga abanyamwuka bo muri iryo dini kaba bo dusengana kandi urabona ntabwo idini ntabwo ryanga bazemo gusenga ariyo mpamvu rero twasengeraga mu misozi
twasengeye cyane mu misozi rwose bene rage bene imana bashatse imana babyumve kuri mwagiye kwa barwanyi niba hari umuntu wagiye ikadeshi akanyagirwa mu ishyamba n'imvura ndamusuhuje ni kanyari cyangwa akaba yaragiye kanyarira akanyagirwa ese burera yuze kumenya inzu y'imana niho ari kwituriramo ariko kubera ukanyamunya gusengera abanyamadini bazereho abantu bataramenya bagiye aho bagiye gushaka Imana mw'ubwo buryo n'ubundi bwose ntavuze turabashuje rwose abamaze igihe kinini bariyirije abaruhutse izo ngendo zose ndabasuhuje icyo gihe rero mu by'ukuri niho mu gukanguzwa cya cyaka cyo gushaka Imana niho nongeye gukora icyo bita graduation ariyo ninjiye mu baganashya ushaka Imana inda nibyo nza kwita graduation kuko icyo gihe nakibayemo igihe gitoya ariko cyaba igihe cy'imbaraga cyane cyamaze umwaka n'amezi cyamaze ngira ngo ni umwaka mbibaze neza nasanga ari nk'igihe cy'umwaka n'amezi abiri atatu gutyo icyo gihe ntago nahwemye nashatse Imana ndavuga noneho kubera ko mu gika cya mbere nashatse Imana ntibigende neza kandi nkaba nari radikali ku idini rimwe nubwo nagerageje gukiranuka mu buryo bwose bushoboka ariko bikanga Imana nkayibura noneho ngiye kugerageza nshakisha ahantu hose noneho ndebe kuko nasingira Imana mbikora n'umutima wanjye ukunze n'igihe cyanjye cyose n'ubutunzi bwanjye bwose uko numvaga mbishoboye uko numvaga ari cyo kiri hejuru cyane kumenya Imana noneho rero ikintu cyantangaje cyane urumva cya cyaka najyanye mu ntama cyashize cya cyaka ahubwo cyari cyinshi cyane ahubwo cyariyongera wabaye nk'umuntu ugiye kurwara diyabete yego utangiye kurwara diyabete wagira inyota yego akanywa amazi kuko yanywa akarushaho kugira inyota kuko yanywa akarushaho kugira akarushaho kugira inyota ni kera batarabimenya mu Rwanda mwarwaraga ibyo ngibyo bavuga ngo wamuroze ikiyoni ngo ari ikiyoni kuko ngo ari ikiyoni ngo agira icyaka yego ngo wamuroze ikiyoni aranywa amazi ntamugereho nawe niko byakubayeho niko byangendekeye muri fase ya gatatu muri fase ya gatatu ujya mu madini yose ujya mu hose yego manya mu kabuzi yego yego noneho noneho nakurikiraga ibijyanye n'ihinduka ryanjye kubera ko buriya impamvu ntanga ubuhamya kugira ngo bene rage bene Imana bumve nabo bazadusangiza nuko ntago mvuga ibi ngibi kuko nagiyemo igice nitanze igice uya nari mfite icyo ngamije nari mfite icyo ngamije nashakaga guhinduka muri njye nashakaga imbaraga nashakaga kuko kurira ko nasingira ibyiryo ariko etanjye numvaga nshaka kwiyumvamo nabonaga ntahinduka ahubwo nza gusanga ibyo nkurikiye ari illusion n'ubundi muri ayo madini nanone yego wongera kuko nk'ahandi nasanze ibyo ngibyo izo mbaraga nashyizemo no kudiversifiya noneho imyemerere no gushaka baba bakomeyemo hariya n'abahariya twasengana ahubwo n'ibitambo nkora n'iki byose kugira ngo njyewe ubwanjye mpinduke nitange y'ibitambo ahubwo nkabona ndimo ndagana ahubwo mbona ni kimwe n'ibimwe bya mbere noneho rero ngaho niho we wambwiye ari nacyo cyatumye ngira amatsiko ngo dukorane ikiganiro ngo wageze aho buri umwuka wo guhumeka nageze aho ngaho numva mbuze umwuka tubwire ibyo kubura umwuka wo guhumeka wo ubuze uto buriye aho hantu muri iyo nzira nibyo nshaka kugusobanurira igihe kimwe naganiraga na mwenirage mwene Imana umwe nkunda cyane utari mu iki gihugu twakunze guhuza cyane amateka y'urugendo rw'iyobokamana uwo ninde wamuvuze ze kwazwe ndamuganiriza cyane ni uwitwa w'igihe aba muri za Malawi aho ngaho yitwa w'igihe niryo zina burundi ry'umwuka yise burya ariko itari ry'umwuka se yise w'igihe ni uwitwa baca mu mihigo ni baca mu mihigo baganisha baramuzi bose yego mwaraganiraga
twaraganiraga mwari musanzwe muziranye mu madini ya mbere naho warugeze twari dusanzwe tuziranye kuko icyo cyo nawe yakibayemo ehe icyo cyo nawe yakiguyemo ibyo mvuga arabyumva neza cyane noneho turaganira uri ndahangaha wari iyo nyiyo hari n'igihe nagize rwose numva ndamukumbuye byo gushaka kuganira nawe njya no kumureba uteka indege ugiriye cyane rwose yee ndavuga nahari yagira ijambo ryanzura ubwo ni muhe mwaka ni muri 2017 na 2017 2017 2017 yego iki gihe twari n'ubundi muri cyacyuho yee nawe yakirimo nawe yarakirimo cyangwa yarafite ikindi namu nawe twayoborwaga na gakondo gusa yee iki gihe nibwo twaganiraga tuti rero ubu ngubu twitungiwe n'umuco twatojwe mu muryango nta bundi buyobozi bwera by'amadini mvamahanga mwasanze abayobyo cyane rwose bateka twitungire na gakondo ubwo rero nicyo nari ndimo kukubwira n'icyo gihe namaze nshakisha nshaka niteze ihinduka cyangwa ry'uburyo nasingira Imana ngo tubone ahubwo narushijeho kuyibura ahubwo n'abantu twasenganaga nabo nkabona mu by'ukuri bo bavuga ko bayifite ariko nabo ntayo bafite nkabona ahubwo ibyo bakora ari iruje nari ibintu bitabaho donc bakurikiye ikinyoma nabo barafodotse bashingiye ku kinyoma yego aho ngaho rero nibwo nabuze umwuka wo guhumeka nagutemo igiparu ndimo kugusetsa ariko burya ntago byari n'igiparu kuko narababaye cyane kuko urumva nari mbaye disappointed nari mbaye desu nari mu kinyarwanda ubwo umuntu yabyita ngo iki wari utengushwe mbese nari ntengushwe yego icyo gihe rero narababaye cyane habayeho kubabara cyane nagize agahinda ko kubura Imana akajya kungana nako nagize nanone nicuza ibyaha kuko buriya abantu bayobotse Imana ibyaha buriya byabanzaga kubabaza umuntu ndo ndavuga rero ngo urumva aho uri muri ya faze nyine ngo n'uriya ya gatatu iheruka ijya guhera ubwo ndi muri transition iva muri faze ya gatatu njya muri faze ya kane ariyo ndimo nuva ngo icyo gihe hari ya indi mwatunzwe na gakondo yego ya mukera gato yo muri yo mu cyuho twabayemo ubwo igakondo iri nyuma iri ryari gutungwa na gakondo iri nyuma ari ya mbere yo gusenga yo mu busore n'ubugimbi iyo ni ya mbere ya kabiri ni yanzi bacyuho yageze aho ngaho noneho tubura Imana muri 19 muri ya myaka 19 niho harimo gakondo se iyo transition y'imyaka ya mbere y'ubusore yo gusenga cyane iyo fase ya mbere tujya kuyivamo icyo gihe nari umunyedini ukomeye cyane wari unazwi biba ngombwa ko baravuga bati uriya musore nari ndi kumwe n'indi timu y'abandi bantu ashaka kuvuga amazina yabo bati mubashakire umuntu uzi iby'Imana cyane wize teolojiya umupasiteri usanzwe araza akaturumba twabaga turi abanyeshuri bize kaminuza bamize umwuka w'ubuhanuzi ku buryo yarazaga we tukamukubitisha ibye byo kugwa kw'abapasiteri n'ukuntu bayo by'abantu biri mu bitabo by'iryo dini twabaga duti mwebwe banabahanuyeho dore nimwebwe ahubwo muri dore tugeze no mu minsi y'imperuka mwe n'imwe muzayobya n'intore z'imana ubu ngo akavuga ati abantu ntago nabashobora ndibuka ko hari igihe nigeze kuganira n'uriya mupasiteri uriya mukuru uriya musaza mpyisi niwe twigeze kuganira bataba abana mu bareke abana bafite imana mu bareke ati mubareke abana mubareke ati mubaha amahoro mubakure mu nshingano ariko muri muhinzi kumubwira birengejeje
ubone na waduhumuje turabata tubyibura no mubyeyi aranumva na concern twagiye special concern twagiye tugira ibibazo by'imyemerere byibura arabyumva tumubwira ukuntu twagiye twumva ibintu ko twagiye twumva ibintu n'ahantu byabaye broke ye nibwo umusaza yabwirira bari ba n'ibyo dini abwira ati abo bana mubihorere umubwiye mu wakore mu nshingano be gukomeza kwigisha abantu ariko mubareke mubaha amahoro mubihorere nuko ubwo rero nibwo twahise noneho tubona nta mumaro gukomeza guta igihe mu ibyo twinjira muri cya gihe nakubwiye cya faze ya kabiri y'ikera gati twamazemo igihe kinini namazemo igihe kinini cy'imyaka igeze kuri 18-19 wabimbwiye nyuma rero nibwo naje kukanguzwa icyaka cyinshi noneho cyo gushaka Imana yego mfata umwaka hafi n'amezi abiri atatu yego nshaka Imana mu buryo bwose ntitaye ku idini ntitaye ku icyo wakitubwiye na Jesu imyatuva noneho nyuma rero byaje kurangira mbuze umwuka wo guhumeka nibyo nakubwiraga ndabona ndabigenza nte ndabigenza nte ko muri aho kavuga ariko amadini yakugiyemo nabyo sanze bidafatitse ahubwo nsanga nakavuyo kabi nsanga n'umwanda nsanga ni ruje ni ibintu bitafite murongo nsanga ibyo abantu birirwamo n'ibyo bakora nkabona ikintu gitangaje cyane n'ibintu by'amadini nuko usanga urabona ibijyanye na ngomba zabamenyera ku mbuto zabo ukabona wa wundi wizeye uvuguti cyangwa wavuga gutuye umuntu ashaka kuba ari gukomeye muri uru rugendo ndimo wabona imbuto ze zikagutera iki nacyo wakitubwiye noneho rero icyo gihe nibwo naratengushwe cyane ndanababara mu mutima noneho numva mu bijyanye no gusenga no gukurikira Imana mbuze umwuka wo guhumeka nubwo ngwije muri fazi ya kabiri yo kongera guhakana yego noneho nongera ndavuga nti ngiye guhita noneho ntangira guhakana ibyo nari nongeye kugenza gute gusubiramo kugusubiramo iyo faze rero yarambabaje cyane kukubera imbaraga najyanyemo ngarutsemo nizo zambabaje cyane kuko ngiye kubura icyo nari ngiye gushaka nuko mu gihe rero icyo nari ngiye kuba cyo cyari kitaragira forume niba nsubira mu kera gati kuko ikivange cyo ntago cyari kwemera yego ari cyo cyakongeye kwemera yego nibwo rero naje kugira nabonye umwuka wo guhumeka ari uko umwe nirage mwene Imana umwe tuganiriye umucuti wanjye arambwira ati nyamara ko wagerageje ibintu witwa bacha mu mego yego naheruka na kandi muri 2014 wagiye gusura 2014 naheruka kumubona rwose fasa fasa arambwira ati rero ati nyamara ni ibi ngibi wawe kuko arabizi ko aranyitondera mu bintu byo kwemera nemeraga iyo ndi mu bintu mba mbirimo arambwira ati kandi azi ko ndi critical cyane donko nkunda kujya mu bintu nashishoje arambwira ati wagerageza n'ibi bintu nuko aratangira akajya ndasira gake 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 we rera bigeze mu ryari by'abaganasha we yaramaze tekereza ko yaramaze nawe igihe kitari kinini cyane ariko yaramaze kubona ko ariwo mudugudu w'ubuhungiro mu bijyanye no n'imyemerere kuko nta kundi kwemera yabaragize ntari nzi kuko akenshi na kenshi twakundaga kuba turi kumwe nuko ubwo rero niko naje kongera kuruhuka cyane maze kwinjira mu baganashya waruhuwe n'iki rero wasangiza abakumva ubu cyangwa gusanga wamubwira nawe waruhutse utoruhuwe n'iki rero icyamukugiye ni ukubwirwa amagambo aremereye ubwo aremereye niyo ataroroheje aremereye amagambo aremereye ariko aruhura umutima aricyo kintu kiruhura umutima igiteye ubwoba cyane mu baganashya ni ukubwirwa no kwemera yuko icyo wirukankagaho ugifite icyo nicyo kintu gikomeye cyane kuko urumva narirutse pe
narirutse mu misozi, narirutse mu bibaya, narirutse mu mvura, narirutse ku zuba, kandi icyo nshaka nari ngifite. Ibaza ko ari cyo. Ya nari cyo. Icyo rero nicyo yambwiye ati nyamara noneho turushaho kwangana cyane. Ubwo yambwiraga yuko we ntago yigeze rwose anambara yabaterega buri uri n'Imana ibyo ushaka byose. Icyo gihe numvise mbaye mwitondeye cyane, ndavuga ngo uyu nguyu noneho we noneho azanye ibisazi bishyashya. Uyu nguyu byaranarangiye noneho sinanabashije kumubwira uko mutekereza, ari kubera ko mu buzima busanzwe ndamukunda. Ariko na icyo kintu arakimwangishye abantu umuvandimwe byararangiye. Sorry. Yego, ndahantu umuvandimwe we byararangiye. Ariko akambwira ati kwigira Imana ni icyaha. Yego. Wakubwira ko uri Imana ari mbega agomba kumubambana Yesu nicyo yazize. Yego. Yuko abwira abantu ngo uri Imana batigize Imana yo ngo niyo. Ati nyamara dushaka ibisubizo kandi biturimo turi aho hafi ari natwe tugomba kubisubiza. Icyo ni ikintu cyaje kindemere ariko cyaje kumbera igisubizo gikomeye. Niba uwo mucyo warasiraga abantu bose baruhuka, babasha kuruhuka, ni ukuvuga ngo akongera kongeraho irindi jambo akambwira ati nyamara buriya ibisubizo nta nubwo burya biba biri na kuri. Ati burya twishakamo ibisubizo birahari. Akongera kwitsa ku buhangange bw'umuntu n'ubushobozi bwe. Noneho rero bigahura. Ikindi nabwira bene rage bene Imana, igihe cyarageze kugira ngo ahubwo dutarurukanye ubumenyi twize kera mu bujiji tuhuze n'ukwemera dusohoyemo, cyangwa se tubihuze n'umucyo waturasiye twabashije kwinjira. Nyine ukiri aho yego, komaze igihe wanga ko wumva ko umuntu yavangiwe avangwa n'Imana uriyo. Yego. Waje kubyemera uti naje kubyemera rero kubera ko na ushyira agatima impembero ukabanza ugatuza. Buri gikiza umuntu si kinini. Ushaka kubwirwa ijambo rimwe riremereye rikakujyana kuri. Ariko ukumva ikindi kintu gake gake gakeya kikaguhindura. Mu by'ukuri nafashe ibihe byo gutuza. Yego. Mu baganashya nize uburyo bwo gutuza, gutuza meditation. Umuntu akicara agatuza akijyamo, nibwo naje gusobanukirwa. Hari igitabo nari narigeze gusoma cyavugaga ngo ububasha bw'umuntu muri subconscious, donc uburyo umuntu ari mugari cyane. Nibwo natangiye kwibaza ngo ubundi iyo umuntu yasinziriye ajya he. Yasinziriye aryamye. Iyo umuntu asinziriye aryamye ajya he, ye ko atembera akajya mu isi yose, niki kimujyana? Ko imbaraga ari umunyabushobozi bushobora byose. Icyo kintu rero nabwo naje kugitekerezaho cyane, ngenda nahuza n'ubumenyi bw'ibyo nagiye nsoma n'ibyo nasanze mu baganashya. Icyo gihe nibwo natangiye kwiga kumva urwanamiza. Reka tuvuge niyo nashaka kugira ngo tugereho. Yego. Atangiye kukubwira ati uri Imana. Yego. Wamugendeye kure. Namugendeye kure. Ariko uza se kuza gutora gutuza ku akanyuzamo. Akanyoherereza ibiganiro. Ubutumwa bugiye butandukanye n'ibiganiro by'urwanamiza. Nakumva urwanamiza nkumva baravuga amagambo adasanzwe atari urusange mu bantu. Ngo gisa gisangiza umutima usonganje we nayo n'Imana mwene nkayo. Yego. Yego. Ariko noneho nkakunda confidence na conviction abantu numvaga ba indasano kumva n'ubuzima bw'abantu baganira. Reka nkubwire mwene Imana nyirishema. Yego. Hari ijambo naganiriye nawe ryavugaga ngo ni ibihe bibi by'amadini n'iyobokamana. Nge tuganira hari ibintu bibiri, ibintu ndumva ari ijambo nigeze ku ariko twaganiriye nyine nyuma waramaze kubakira ibintu.
yego reka yego mvuge kuri iryo jambo nkubwire impamvu ngiye kuri kuryubakiraho iyo myumvire nagize bavuga yuko buriya ikinyuranyo ndashaka kushyiraho ikinyuranyo cyo bita clear cut ikinyuranyo cy'abaganashya n'abayobokamana barunze mwese yego bavuga ko ingaruka z'amadini twayotse mbere tutarajya mu baganashya ngo ni bifite ingaruka ebyiri mbi cyane narazumvishe neza nanjye zambayeho iya mbere ndashaka ko naho uza kundasira ukambwira icyo bisobanura kuko ni ijambo riremereye baravuga ngo bidevi y'umuntu bikura umuntu ngo kuri foi kuri originalité de sa foi donc kwemera ko originale ni ukuvuga ngo reba fata abantu fata iby'amadini yose bizu bihanagurimo kuko ryaje risimbura ngo kwizera kwa originale harya hari amagambo yanyandikiye mu gifaransa nayakwandikiye mu gifaransa yasome numve reka nze nyashake nyasome noneho kuko numvishe nayo arimo uburemere bukomeye aravuga ngo ngo quels sont les inconvénients de la croyance yego noneho aravuga ngo le premier inconvénient d'une religion est qu'on finit par s'enfermer dans les traditions et les credos qui éloignent de l'originalité de la foi. Ni ukuvuga ngo babaje bati ngo ni izihe ngaruka zo kujya mu idini z'idini z'imyemerere y'imyemerere y'amadini yego ngo ingaruka ya mbere ni uko gutandukanya nawe ubwawe nawe ubwawe n'imyumvire yawe ubwawe no kwizera kwawe ubwawe ahubwo ukegukira iba amahame n'imico n'imiringire y'abandi bantu y'abahandi hantu bihabanye n'imiremerwe yawe cyangwa n'ukwemera kwawe kigutandukanya n'ukwemera kwawe ukegukira uko ahandi iby'abandi bigusobanya mu yandi magambo nuvuga ngo wowe uraburaka ni nko kugukura wikuraho mu yandi magambo yego yewe yewe niko vena mbere basobanya ibari ryawe rwose yego rwose noneho ingaruka ya kabiri ngo le deuxième inconvénient est qu'on devient l'esclave du regard des autres et qu'on agit maintenant que pour les apparences plutôt que par la conviction. Nous voyons ngo uhinduka imbata y'abandi bantu yego mwita ko musenga cyangwa bakuzi cyangwa yo kugaragaza ibyo bakubwiye atari ko atari wowe wowe noneho uko kuba imbata nuko usigara ukora ibyo bashaka gukora ukanahisha ibyo ukwiye kuba wakora kugira ngo batagugaya cyangwa akaguseka cyangwa akaguca urumva ubutakiri wowe rero urumva ko uba warasobanyije kugira ngo unezeze abandi urihisha mbese wowe yego urihishira urumva ko wihisha ukora uhora wububa uba ujijisha ntabwo aba wemera mwami ibyo wemera uvuga wivuga ukuri buriya rero nyine buriya abantu bose b'abanyamadini abanyabyaha babi ntabwo icyo barushaho kubihisha ni uko abantu barushaho kubihisha wari uvuze ngo warambajije ngo iki harike ikintu cyanejeje mu byo wambajije ni ukuvuga ngo nari ndimo kuvuga itandukaniro ry'ibyo numvishe mu ndasano ni uko abantu babaruje baba ari bo nyabo icyo kintu abantu bacyumve neza nshobora gufata bibiliya nkigisha ibintu bita nandimo kuko mbisoma hagerageza kubikarika kugira ngo nkumve insinga abantu kuko n'abandi babivuze uko babyumvise ari yenda n'abazungu n'abakire cyangwa nkoresha ishoro runaka cyangwa ijwi runaka urusaku runaka mbese ni ukuvuga ngo nsige ubutumwa mbugari misembu busige kugira ngo bubashe kugenda ariko ntago ari ukuri kundimo so kuri nka cya gituro gisize ngo yego noneho uwo mutwaro wo gushaka kuba utari we uwo mutwaro wo gushaka kwigira uwo wigishijwe donc urirema urumva ni karemano
mwandi magambo ubukristo na ubyo twubukristo nabwo ni karemano umuntu aririma agashaka kuba undi muntu tari ye kandi akavuga ibintu binyuranye no kwemera ko original numva eh ni ikintu ro gikomeye cyane uwo mu ruho rero niwo natuye w'Imana karemano aho niwo nakubwira karemano eh ni Imana karemano eh nokuvuga ngo umuntu uyoboka uri muri kuruwayanse kretiyene abari kare na kretiyene cyane kuba religieuse tuvuga cyane rwose by'amadini yose wabari karumana kuko abaho yisanisha atari original apata bayo eh urumva arinda asaze mu ibyo bintu yanapata bayo kuko ntago we ubwe n'abantu bazamubona mu ishusho ye kamerano yego original ahubwo ahora yishushanywa n'ibintu bidashoboka abari muri illusion muri make twabwo ko wasobanukiwe nuko idini cyangwa yobukama cya religion nicyo kintu cyambe kirwanya imana kuko imana kamerano twameze turiyo cyane uko niko kuri ibindi bizavuga ngo nta mana nuri imana iyo mana yindi ishakirwa kure yawe yego upfukamye utanze amaturo ugize gute wiyire yiri kure cyane kandi iyo niyo uko ni karemano niyo baremye niyo mpamvu nta rupfa yigezeho iyo mana karemano iravuna cyane iyo niyo nakubwiye yampeje umwuka cyagiye iyo karemano kuko nayirutseho mbona ntashobora gusa nayo kandi mvuna cyane none ndavuga nti ni iki cyankize y'Imana tuy'Imana ngayikizwa n'Imana ki nabyo birasekeje ariko aje tudayikizwa n'Imana ndi byageze ahantu eh kamerano wanjye nge w'ubwanjye mu gihe yego sibyo noneho numva irarwana n'ikintu kidashoboka sibyo ndarwana n'ikintu kindimo ndihambira ku kintu kidashoboka kandi gihabanye n'uwundi we niho naburiye umwuka wo guhumeka ndavuga nti ndahumeka nte rero naje guhumeka rero nigishugo ngomba kwemera kuba uwundi we nkasabana n'ibindi mo nkasabana nanjye ubwo niyo magambo aremereye wumva ko rwamenye rwavugaga yego niyo na mahoro niyo mahoro naje kubona ese mugese umugesera yego wenda ari nk'umuntu uzumva bituvuze ameze nkaho kumeze yego usibye na magambo wagiye kubwirwa n'abaca mu mihigo yego akwereka cyangwa gusharinga ibiganiro yego hari ikiganiro warokomanda abantu wumva cyangwa wenda watungukiyeho kikadomaho kugira ngo ukomeze n'ibindi ikintu wenda urakoze cyane kumbaza icyo kibazo irembo ryo kurukoka ubuyobe bw'amadini n'imyemerere bwinjiriye muri njyewe wenda abantu benshi bagiye ubundi tuba tugomba no gutanga ubuhamya hagati ya bene rage bene imana kuko nta mateka bazadukurikira bose bazakurikira kuko amadini yongera ngo n'ejo bundi twabonye ubutumwa bwinshi bw'abantu bagiye ku mutagara babone ko ari imbutsa arangiye ari nayo mpamvu numva n'iyi ndasano turi kugirana ahari wenda izagira igisobanuro cyane kw'abo bantu nuko hari icyo kintu cyo kuvuga ngo imenye kwimenya ni ukuvuga ngo nahuranyije mu ndasano nyinshi na numvishe kwimenya sibyo cyane noneho n'indi ndasano yandyoheye cyane iriye ya gatwa gahutu na gatutsi ngo menye insibo menya kiranuka imana y'inkuba iriya nsibo nayo yarandyoheye cyane yewe inzu ubundi ijyanye n'izi zaza niba nangira ngo yitwa ngo inzu sa mu butatu yego inzu sa mu butatu yego
noneho icyo gihe rero kubera navuga ngo amashyushyu nari mfite cyangwa inzara nyinshi numvaga nagendaga numva indasano njya hakurya njya hino njya rero ati wahereye ku murongo aba aa numva aribwo nagiye nkinguka noneho ngira n'amahinduka mu mibereho yanjye tangira kugira imibereho ituje utangira kwisazurira mukuri rwose tangira kuba njyewe yego ngira amahwemo numva ndatuje cyane twero doveni twa meme cyane nta kintu kiruta kumenya ko Imana washakaga ari yuriyo cyane icyo ni ikintu gikomeye cyane noneho ikindi rero wenda bene rage bene Imana nabo bazatuganiraho abazumva ino ndasano tugiranye ni igice cya gatatu gituma abantu bayoboka Imana kigendanye n'ubwoba bwo gutinya ibibazo akavuga ati ibisubizo nzabishakira mu gusenga no kujya kwirukanka mu bantu bashaka kunsengera ngo nyiri ibibazo byanjye icyo gika nacyo kirakomeye cyane ibyo ariko noneho mu ndasano n'ibiganiro nagiye nangirana na bene rage bene Imana baransobanuriye bakambwira bati rero buriya ibiba ku muntu byose niwe abarimo gukina ibyo yashushanyije nirore ajua yo mu mukino Imana nyirishema iki kintu kirakomeye cyane muri rugendo ndetse na shift dukora ni ikintu gikomeye cyane kumva iryo banga rikomeye cyane kuko umuntu ni ukuvuga ngo nibijyanye na incarnation kwemera yuko uri hano for a mission yego uri ku isi kubera mission kandi wihaye urimo yego ibaze nko kujya muri class muri interna yego baguha examen cyangwa zirukanga kuyikora kandi ari icyo cyakuzanye ari nacyo yari hiye minerivat utanze urugero kuri ibyo utanze urugero rwiza ruranejeje rwose kujya wahe n'umwarimu none se umunyeshuri wanze gukora devoire aba ari umunyeshuri mwiza kandi yarabirihiye iyo yanze kuyikora ahubwo arakubitwa agacishwa akanyavu kandi akanayikora cyangwa ukari ikintu muri supermarket ntugitware yego icyo kintu rero navuga ngo ni uburezi bwakanguye cyane bunkura ku rwego rumwe runkira ku bindi hari indirimbo abaporoso twajyaga turirimba kera ivuga ngo byaba ibyago ngo cyangwa n'urupfu ngo nta cyantandukanya ngo na Yesu urumva ariho ngo kero poseleste kero poseleste jezi de teratwa à toi pour l'amour et la vie, dans les jours mauvais de chanter avec foi tout est bien, ma pesette. Moi, je suis un peu plus grand. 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 Je suis un peu ye guhoberana nawe ubwawe ugatuza ugashyira agatima impembero ukagira amahuga ugashyira impumu sibyo noneho nta kigutera ubwoba icyo kintu gikomeye cyane rero yeah. Kuko ubwoba ni ukubura ukuri urakoze bitera kubura urukundo nta n'urukundo wagira kubera ufite ubwoba yego icyo kintu rero twabonye kugira ngo cy'urukundo ari ubwoba yego noneho indi ndasano buriya ikomeye cyane ya hari ukuntu ngiye nayumvishe nka gatatu
indasano yo kwiga umubare wa zero ubusa zero yego maze kumva ibanze maze kumva ibanze nuko nuko niho numvise nivere cyari cyo numva uwo ndi we numva nuko nsabanye na byose nuko ndi byo nabyo bindimo umva the law of oneness ye oneness yaranejeje cyane numva noneho umwijima ura yenda umuntu yavuga indasano nyinshi ariko icyo nashaka kuvuga nuko urwanameza ruzakiza benshi ruzakiza benshi ruzabarokora umwijima runabakure mu rujijo rwinshi cyane bene imana bene rage baruhuke abubwo bugingo bose babwinjiyemo babona umutuzo n'amahwemo wabo bagenewe kandi umva rero umugesera yego byose byaravuzwe kandi byarumviswe ni ukuri ngo ntawavuga ngo abirangize yego we rero tundi mwaya tuzakomeza ni ukuri bose ndumva uturasiye ariko aba ijambo rya nyuma ashaka wumva ariko rya ryato cyangwa icyo cya nyuma wabwira binege b'Imana kibabwire duhagarikira nyuma yaho icyo navuga nuko bene rage bene Imana nibo bafite ubutunzi buruta ibyo batunze byose ni ikintu gikomeye cyane kubera yuko icyo turusha abandi icyo tugomba kwine kunezerwa kwe tukanezerwa cyane uko twabaye batwibwe twahujwe na byose na bose icyo ni ikintu gikomeye cyane cyo gukisezerana ahubwo wewe twagarutse mu cyo gihugu cy'isezerano twahobeye umucyo duhobera urumuri duhinduka rwo yego umva rero yuko bene rage bene Imana banezerewe bashyize agatima impembero bakaba bo bagatandukana n'uwo mwijima n'iryo rimbukiro numva rero rwose ari ikintu